bibujijwe kugendesha ikinyabiziga kigendeshwa na moteri mu nzira nyabagendwa udafite kandi utitwaje urushya gutwara ibinyabiziga twatanzwe na polisi. Wari uzi ko hari ibyo wakorera mu muhanda bibujijwe bigabangamira amategeko y'umuhanda, ukajya mu mategeko nshinjabyaha? Urashaka kumenya amategeko y'umuhanda? Urashaka kumenya gutwara ibinyabiziga? Urashaka gutunga uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ibinyabiziga? Urifuza gutunga uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga? Dukurikire kuri PAN na mwarimu Patrick. Ndabasuhuje. Ubushize twari twarebye ku ngingo ya 32. Aka ni agace ka kabiri, guhagarara umwanya muto, umwanya munini. Nizere ko amasomo turi kubashyiriraho buri munsi muri kugenda muyakurikiranye, kuko iyo ubikurikirana ngo ntabwo wakwiga Pati B utabanje agace ka mbere. Umva cyaba ari ikibazo guhagarara umwanya muto n'umwanya munini, tureba ngo nihe ikinyabiziga cyemerewe guhagarara, nihe ikinyabiziga kitemerewe guhagarara. Ubu noneho tugiye kureba ibindi bigize ingingo ya 32 mu gace kacu ka kabiri, yase Pati 2. Noneho rero ahari tutaratangira, nugira ikibazo ujya muri comment wandikemo, tubibona tugusubize. Tutangiye rero guhagarara umwanya muto n'umwanya munini. Aha tubavuga ngo birabujijwe guhagarika ikinyabiziga iminsi irenga 7 ku nzira nyabagendwa. Birabujijwe. Birabujijwe. Urumva ni itegeko. Birabujijwe guhagarika ikinyabiziga iminsi 7, iminsi irenga 7 ku nzira nyabagendwa ku binyabiziga bifite ku binyabiziga byari moruke, ndetse n'ibinyabiziga bifite moteri itagikora ari moruke cyangwa ibinyabiziga bifite moteri itagikora. Birabujijwe kwa kundi ikinyabiziga cyawe kigira ikibazo cyangwa se kigapfa. Iyo kimaze gupfa ukavuga ati apfu n'ubundi nari narabuze aho nkijyana, ukakijyana ukagishyira ku nzira nyabagendwa. Mirongo 34 baravuga ngo iyo umukozi ufitiye ububasha agikuyeho cyahashyizwe ku buryo bunyuranyije n'amategeko, ibyo cyangije byishyurwa na nyir'icyo kinyabiziga. Aho umukozi ufite ububasha afite ububasha kuza akagikuraho, noneho bakazakwandikira ibyo icyo kinyabiziga cyangije. Imodoka yagitwaye ibyo cyangije byose ukabyishyura. Birabujijwe kuko niya kibazaba ngo birabujijwe guhagarika ikinyabiziga mu nzira nyabagendwa mu gihe kirenze iminsi 7 ku nzira nyabagendwa ku binyabiziga bikurikira. Ku binyabiziga rimoruke, twabonye ko rimoruke ari ikinyabiziga cyagenewe gukururwa n'ikindi, ikinyabiziga gikururwa n'ikindi, ndetse n'ibinyabiziga bifite moteri itagikora. Ibyo ako ni akambe. Birabujijwe guhagarika ikinyabiziga iminsi irenga 7. Nizere ko mukumvishije, ni iminsi irenga 7, ntabwo ari amezi 2, ntacyangwa se ngo iminsi 15. B, umuyobozi ugiye kuva mu kinyabiziga agomba kwiringira ko atateza abandi byago cyangwa se ngo yiteze ibyago, icyo ngicyo cyo na en general kereka umwana cyangwa se undi muntu nyine ufite ikindi kibazo, kuko ntabwo wasohoka mu muhanda, wasohoka mu kinyabiziga utabanje kureba inyuma urebe niba koko utakwiteza ibyago. Noneho ikindi kibazo kibazwa kuri ingingo igika cya gatandatu, igihe ni ikibazo kiri pratique cyane kuko tujyana abanyeshuri mu bizamini, kuko utamusobanuriye impamvu niba umupolisi ngo hagarara umunyeshuri agatangira kubishidikanyaho, hagarara aba agiye kukubaza ingingo ya 32 igika cya gatandatu. Niba akubwiye ngo shyira ku ruhande,
impamvu bikunze kuba canga ni ukubera kuba iyi ngingo utarayigishijwe ngo ukujyemo niba nubwo mwarimu atabikubwira ariko ugomba kugira ute kubigiraho n'ubusigi aha ngo ikinyabiziga gihagaze umwanya muto cyangwa umwanya munini kugira abayobozi bakigana bamenye ko kibabereye imbogamizi kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabugenewe kiri ahantu hagaragara kugira kiburire hakiri kare kugira ngo abayobozi bakigana bamenye ko kibabereye imbogamizi kugira ngo abayobozi bakigana igana bamenye ko kibabereye imbogamizi kigomba bakigana baje bagisanga kugira bamenye ko kibabereye imbogamizi kigomba kurangirwa kuri n'ikimenyetso cyabugenewe kiri ahantu hagaragara kugira kitabera inkomyi cyaze ngo imbogamizi tuvuze inkomyi ni imbogamizi abandi bayobozi baje bakigana nyamara ntibikurikizwa ako kantu konyine kabakeneye uyo ugiye gukora teori ugiye gukora ikizamini cya provisoire ngo nyamara ngo bimaze kuvugwa ntibikurikizwa amapikipiki pi adafite akanyabiziga ko ku ruhande Sirivo pra kankumbi akapiki amapikipiki adafite akanyabiziga ku Rwanda tuvuze ngo amapikipiki adafite akanyabiziga ku Rwanda uzayabona nk'aya mapikipiki afite mu Rwanda kuko yo ibifite akanyabiziga kayo nika cyane cyane abantu bakunze kureba amafilime y'ibihinde mu Buhinde n'ahandi no mu Burundi kwanza tubayo abari mu buryo kana ako kanyabiziga ubwaho n'umuntu yakicaramo amapikipiki adafite akanyabiziga ku Rwanda b velomoteri ibi ni byo binyabiziga bibiri gusa bishobora guhagarara ku nzira nyabagendwa bitagaragaje ikimenyetso byonyine ibindi byose ikinyabiziga kindi cyose gihagaze ku nzira nyabagendwa kigomba kubigaragarisha ibimenyetso nibyo tugiye kureba kandi sibona ukuntu barabaza ngo ikinyabiziga gihagaze umwanya muto cyangwa umwanya munini kugira abayobozi bakigana bamenye ko kibabereye imbogamizi kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabugenewe kiri ahantu hagaragara kugira kiburire hakiri kare abandi bayobozi baje bakigana nyamara ntibikurikizwa a velomoteri b mapikipiki adafite akanyabiziga ko ku ruhande nandika ipikipiki ntuzatora ipikipiki uzashake ipikipiki idafite akanyabiziga ko ku Rwanda noneho icyo kimenyetso cyabugenewe babavuze icyo kimenyetso kigomba kurangirwa kuri amatara ndangacyerekezo yakiye rimwe amatara ndangacyerekezo yakiye rimwe dubure kinyoteri nubona amatara ndangacyerekezo yakiye rimwe amyasi kuko tuzareba itegeko nsozatse ku ngingo ya 76 yatanatureba amatara ndangacyerekezo gomba kuba akozwe mu bikoresho bifasha urumuri ku myasi inshuro 90 izo nshuro zishobora kwiyongeraho inshuro 30 cyangwa zigabanukamo inshuro 30 tuzabireba agomba kuba akoze mu nubona imyasi amatara ndangacyerekezo yakiye rimwe uzamenye ko icyo kinyabiziga ubwacyo gifite ikibazo b ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa risobanuye ukurenga icyo kimenyetso urushijeho kwitonda abazo hari igihe bakabaza ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa ngo kimenyeshe iki kiburiho kumenyesha abayobozi ko kurenga icyo kimenyetso urushijeho kwitonda no mu maferuje mujya mubibona iyo feruje hari igihe nka nimugoroba nijoro barekora feruje bagashyiramo imihondo babakubwiye ngo kurenga icyo kimenyetso urushijeho witondere ukurenga icyo kimenyetso urushijeho kwitonda nabo bashyiraho ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo ikimenyetso menyetso
cyitara y'umuhondo muhondo ikimenyetso cyitara ry'umuhondo ndetse n'icyapa kiburira icyago kidasobanuye ukundi icya ikimenyetso cy'icyapa kiburira icyago kidasobanuye ukundi cyago kidasobanuye kiburira icyago kidasobanuye ukundi akakantu mukumve umve kuko iki cyapa kiburira icyago kidasobanuye ukundi nidushyika ku ngingo ya 98 kuko igazeti iruzuzanya tuzava ngo bitatu by'ingenzi ikinyabiziga kigomba kuba gifite mu kinyabiziga aho tuzatureba ngo agahago k'ubutabazi tuzakareba tuzareba icyuma gifungirwa ikinyabiziga kugira kitibwa n'icyapa kiburira icyago kidasobanuye ukundi iki cyapa kiba gifite santimetero 40 z'uruhande santimetero 40 z'uruhande umuzenguruko ni umutuku mu buso umweru aka kantu aka gatangaro abari umukara ku kinyabiziga cyose gihagaze umwanya muto cyangwa umwanya munini ku nzira nyabagendwa ubwo yagize ikibazo imodoka yagize ikibazo kiba kigomba kuba kigomba kubigaragarisha icyapa gisobanura icyago kidasobanuye ukundi amatara ndanga cyerekezo yakiye rimwe ndetse n'ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo muri ibyo rero iyo ugeze muri pratique umva zaba ngo hagarara avuga ngo imodoka yawe nipfa ninamuka ipfuye tuzabigenzura nicyo nta kindi abakeneye kukubwira ukanyuma rero k'ingingo kasoza ingingo ikinyabiziga gihagaze umwanya muto cyangwa umwanya munini ku muhanda ubisikanirwamo kigomba gusigamo hagati y'ikinyabiziga n'ikindi metero eshanu mu sisiro na metero 20 ahatari mu sisiro reka itegeko rigenda niko aka gace katu ka kabiri gasoza ingingo ya 32 ufite ikibazo cyangwa se ikibazo cyose inyunganizi yose wapya muri komenti ukandika ukatubaza kuko nzi ko amategeko y'umuhanda hari aho bigera bigasaba kubaza iyo ubajije uramenya iyo utabajije upfa utabimenya nyine nk'icyagiye baba ngo gupfuba simbizi kwa kundi uwo umuntu abazi ko babyita gupfa mu gihe wo wibwira ko uzi amategeko uzi icyo kintu kandi nyamara utakizi kuko ngo iki kintu ndakizi wagera mu muhanda iki kintu ndakizi wabona icyapa kiki kandi ngo ntacyuzi ukishyiramo ngo ndabizi no kugorora uwo muntu biragoye baza uyu munsi wandike umbaze uvuga ati iki kintu gisobanuye iki ese iki kintu wakibaza ute ese kiguruye iki ese iki kintu kimeze ute tukagufasha murakoze cyane ubutaha ni ukuzareba ingingo ya 33 uguhagarara ntibibujijwe ntibyemere guhagarara murakoze cyane.